Kabatesi. Kabatesi. Ni njyewe. Hari tuje kugusura none urigendeye. Uraho, Kabate. Muraho neza. Uraho neza. Muraho. Amakuru? Amakuru ni meza. Eyo. Ko munkunda. Kabate. Ndagukunda. Uraho, uraho. Muraho neza. Mpaye nka. Mwabwiranye se ko ndeba eh? Kubera ko tugukunda twabwiranye ngo tuzaze kugusura. Kagira inkuru. Mutumanaho muza kunsura. Twaje kugusura arega urukundo ruraryana. Yego. Ni karibu, ariko mwaza tukaba twiyicariye hano mu gapasiparame mu mahumbezi ntari. Yego. Aha niho njya nduhukira. Noneho n'undi wari waje kwifatira amafu ahangaha. Uzi ukuntu hano hantu ari heza. Mumeze mute se? Turaho. Abana baraho? Abana baraho. Ariko warabyibushye. Uzi ukuntu uri umukobwa mwiza. Kwa mugani rero nanjye ndareba ntazi ibintu bijya muri ino minsi. Ese wisiga ibiki? Uzi ukuntu urayaga, sinzi ibintu urya, urabebeye ego. Ndabebeye. Warabebeye rwose. Kubebera se ni ukubebera gute? Ni ukubyibuha. Okay. Najyaga ngira ngo ni jyewe utazi iby'iterambere ry'ubu, naho nawe Ngiye kubebera menyereye ko tubyita abana ngo yibebeje. Umuntu mukuru kubebera ntabyo nari nzi, wowe ukabyara we. Aha. Debora rero asigaye ari intyoza. Ahaha, asigaye ari intyoza mu bintu by'iterambere, arahambaye. Yego rwose, ariko ni byiza, nta kibazo kirimo pe, nta kibazo rwose. Aha. Yego. Ariko urumva ujya unyumvira mukuru wanjye asigaye avuga ngo ndahambaye ngo mu bintu by'iterambere. Ese udateye imbere ubu ngubu muri iyi vision uzatera imbere ryari?